Nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza. Nizere ko aho muri hose mumeze neza. Isomo ni Twige Muzika. Rero nk'ibisanzwe tugiye kwigana umutwe wa kane, noneho aho tugiye kubona urufunguzo rwa fa, sibyo? Twari tumaze iminsi twiga mumbwira ngo ese ibintu ngo bijyanye ngo n'amanote ngo y'abagabo ngo tuzayiga ryari, tuzabiririmba ryari, byo tuzajya tubikora gute, sibyo? Nta gishya kirimo pe, nta formule nshyashya irimo. Nk'uko twabyize ubushize twiga imfunguzo ku isomo rya mbere, nababwiye yuko urufunguzo rwa fa, yewe, urufunguzo rwa fa rufata ku murongo wa kane, rufata ku murongo wa kane wa muhumbanota, sibyo? Nk'uko twabonye urufunguzo rwa sol rufata ku murongo wa kabiri wa muhumbanota, amanota yose agiye kuri uwo murongo agahita yitwa sol, andi agahita akurikirana uko bisanzwe munsi ya sol umanuka, n'andi ari hejuru ya sol agakurikira uko bisanzwe uzamuka. No ku rufunguzo rwa fa ni uko bigomba kugenda. N'iyo haza n'izindi mfunguzo, zidutegeka yuko urwo rufunguzo niba rwabatijwe iryo zina, hahandi hasanzwe hari rya note hagomba kwitwa do, hanyuma andi manote agakurikira uko bisanzwe, sibyo? Bambe hagomba kwitwa bijyanye na rwa rufunguzo, sibyo? Yewe, urufunguzo rwa fa rero rufata ku murongo wa kane wa muhumbanota, sibyo? Bityo amanota yose yanditse kuri uwo murongo agafata izina rya fa, ahita afata izina ry'urwo rufunguzo. Ubyumve neza, urufunguzo rwose uko rwaba rwitwa rwose, aho rwaba rufashe hose ruhita rufata, sibyo? Aho rwafashe aho hantu hahita hafata izina ry'urwo rufunguzo. Muri kubyumva neza? Andi manota agakurikira uko bisanzwe, waba uzamuka urwego rw'amanota cyangwa se agakurikira uko bisanzwe umanuka urwego rw'amanota. Noneho hano andi manota agakurikirana uko bisanzwe, waba ujya hasi cyangwa ukomeza ujya hejuru, sibyo? Niba ari munsi ya fa cyangwa hejuru ya fa, nibyo nari ndimo mbasobanurira, ni nabyo banditse aha ngaha, sibyo? Hano rero baratubwira ngo la clé de fa ni uko iteye. Aha ngaha rero turi kubona yuko do tuyisangamo hano. Kubera iki do tuyisangamo hano? Kubera yuko iyo twaje fa, fa niyo twabonye yuko ibamo hano, sibyo? Nitumanuka turahita tujya kuri mi, turayisanga hagati y'umurongo. Nitumanuka turahita tujya kuri re, turayisanga mu murongo wa gatatu, sibyo? Hamwe dukunze kubona si mu rufunguzo rwa sol, ariko ubwo ntabwo ariko bimeze hano. Noneho do turayisanga hehe? Turayisanga mu murongo nyirizina, hagati y'umurongo wa gatatu ndetse n'uwa kabiri, niho do tuyisanga. Ariyo mpamvu rero tuje hano, twaje tukayisanga aha ngaha. Twabonye ko urufunguzo rwa fa ruraza rugahera ku murongo, rufata ku murongo wa kane, rugahuza ya ruziga, rwa ruziga neza, ndetse rukagaragazwa n'utu tudomo tubiri, nk'uko umwanditsi wacu yabyanditse neza hariya, nk'uko mubasha kubibona. Aha ngaha rero ni ukuvuga iyi do, ya do twari dusanzwe dusoma iciyemo akarongo mu rufunguzo rwa sol, nicyo kimwe n'iyi do, zose ziba zivuga kimwe. Tubibwirwa n'ikirere? Iyo tugiye ku nanga nzungu, nababwiye yuko amanota yose iriya do duhuriraho twese ibiri ku nanga nzungu, ibiri kuri octave ya gatatu, sibi? Iyo tugiye ku nanga tuyisanga kuri octave ya gatatu. Ni ukuvuga ngo rero iyi do turirimba, iyi do basse izaba iri kuririmba se cyangwa ténor cyangwa se amajwi y'abagabo, sibyo? Ko twabonye yuko urufunguzo rwa fa rukoreshwa mu majwi y'abagabo gusa. Ubwo rero bivuze ko iyi do turi kuririmba na soprano niba yanditse, cyangwa se mu rufunguzo rwa sol, soprano na alto nabo niyo bari kugira gute? Nabo niyo bari kuririmba, sibyo? Niyo mpamvu tuvuga ngo do, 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 re, mi, fa, sol, la, si, do. Noneho rero tujya twibaza ngo none se ngo base iva hehe? Sibyo? Impamvu base rero ahantu ituruka ni uko noneho amanota tugerageza kwandika cyangwa indirimbo uburyo tubasha kuyikora, ibirungo tubasha kongeramo, sibyo, ya manota abasha kujyamo munsi ya ki? Kujyamo munsi ya za soprano na za alto na za ténor n'ibindi, sibyo? Turaza kugenda tubibona mu ki? Turaza kugenda tubibona mu myitozo uko igenda ikurikirana. Niyo mpamvu hano dufite do, re, mi, fa, so, la, si na do, sibyo? Muri kubona yuko do yo hejuru niyo ifite iki? Niyo ifite akarongo, sibyo? Hariya noneho tuba twabonye yuko do nayo izagira iki? Izagira akarongo. Ahangaha nyine tuba twatangiye gutumbagira, twageze hehe? Twageze hejuru. Twageze, ni ukuvuga ngo guhera hano kuri iyi do, ténor ishobora kuba yabiririmba ikajya munsi wenda nko kugarukira wenda kuri uyu murongo, sibyo? Yego, biba bishobora kuba byabaho, ariko ubundi ténor yakabaye iririmba hejuru y'aya manota yose uhereye kuri do, kuko yo yaje munsi ya do iba yarengereye. Ariko bishobora kubaho, sibyo? Ubisanzemo rero nta byacitse nayo, sibyo? Burya ténor ishobora kuririmba inoti iri munsi ya basse, basse igafata iri hejuru yayo, sibyo? Ibyo birashoboka cyane bitewe n'uburyo umuhimbyi yabikozemo. Niyo mpamvu rero mu kubisoma rero ntacyo bitandukaniyeho, byose ni bya bintu usanzwe usoma, ukanatera n'igipimo kose rwose kwa kundi bisanzwe. Ubundi iri somo, mu bantu nagiye nigisha, nta muntu ujya nigisha urufunguzo rwa fa. Ni ukuguhereza formule, kandi formule wayumvisha. Indi myitozo nawe ugomba kugira gute? Nawe ugomba kuyikora, ugomba kuyikora kandi ibintu bikagira gute? Bikaza rwose nta kibazo. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Wumva se atari bya bintu bisanzwe? Ukongera ukanamanuka do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ni bya bindi n'ubundi twajya dusoma urufunguzo rwa sol rusanzwe, sibyo? Do, so, do, la, do, so, mi, so, fa, mi, re, mi, so, do. Uri kubyumva neza? Yewe, nawe ugomba kugerageza ugakora imyitozo. Do, la, do, so. Turi kubona yuko iyi ni do, iyi ni do iciyemo akarongo. Yewe, tubashe kuyimenya neza. Do, la, do, so, mi, so, fa, mi, re, mi, so, do. Ni ugusoma bya bindi bigize gute? Bya bindi bisanzwe. Ongera tukazana aha ngaha do, re, mi, fa, sol, la, so, do, mi, do, so, mi, so, do. Wayumvise ahantu ya basse itangiye guturuka? Hano dufite do. Yewe, dufite do, iyi ni mi. Aha ni naho dutangira gukubitanira rero na ki? Na ya manote, note supplémentaire, rimwe twita note supplémentaire, amanote aba ajya hejuru cyane. Muzagenda mubibona yuko ténor ahantu ari hose tuzagenda tubyandika aya manote ubundi nk'aya ténor. Ni ukuvuga ngo ténor iba itumbagira cyane, sibyo? Noneho rero ya basse nababwiraga rero ahantu igenda ituruka, muraza kugenda muyumva neza nitugera nko kuri iri note, noneho ugahita ubasha kubyumva neza original. Mi, mi, re, do, si, la, so. Uri kubyumva neza? Mi, re, do, si, la, so, do, re, mi, re, do, si. So, do, fa, so, do. Basse ni aho ngaho noneho itangira guturuka muri ya manota yo hasi. Turaza kugenda tureba imyitozo myinshi igiye itandukanye, ongere tugasubiremo bwa nyuma dusoza. Do, re, yego, kari mu murongo neza. Do, re, mi, fa, so, la, so, do, mi, do, so, mi, so, do. Ntekereza neza yuko uri kugenda ubyumva neza uburyo bikoze. Do, mi, so, so, do, mi, so, la, la, re, re, so, so, do. Yego. Do, mi, so, so, do, mi, so, la, la, re, re, so, so, do. Uri kumva ya basse ahantu biri guturuka? Ni aho ngaho biba biri kugira gute? Aho ngaho biba biri kuva. Yego, twongera neza. Do, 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 la, re, fa, si, do. Aha umwitozo hano ntabwo urangiye, urakomeza ukarangira hano hasi. Yewe, twongere tuwukomeze neza. Do, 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 la, re, fa, si, do, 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 so, so, do, so, mi, do, so, do, do, mi, fa, mi, fa, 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 re, la, so, si, fa, la, so, do, mi, do, la, re, la, do, mi, so, do. Yewe, ongere tugasubiremo neza. Do, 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 la, re, fa, si, do, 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 so, so, do, so, mi, do, mi, so, do, mi, fa, fa, re, la, so, si, fa, la, so, do, mi, do, do, la, do, mi, so, do. Ye, twongera tugahura n'aka ga clé de sol. Ni ukuvuga ngo aka ga clé de sol rero kaba kanditse ari gatoya, kaba kanyunyutse. Ni ukuvuga ngo kaba gatandukanye na za zindi dukunze kugira gute, na za zindi dukunze kubona. Rero ni ukuvuga ngo gatandukanira hehe? Gatandukanira hehe? Ni ukuvuga ngo nyirizina urebye kaba ga clé de sol, nubwo kaba karanutse, ntaho bitandukaniye n'ubundi nk'aka ngaka, byandikwa kimwe. Ariko iyo tugeze hano, kano ga clé de sol, ukigera hano utari wabona ibindi bikurikiye, kubera yuko ahangaha hari hari kuririmba abagabo gusa, sibyo? Rero hari kuririmba abagabo gusa, bahise babwira ngo: "Bagabo mwe, hari abadamu bagiye kwinjiramo imbere," sibyo? Ni nk'amategeko y'umuhanda, sibyo? Ni nk'amategeko y'umuhanda. "Bagabo mwe, hari andi majwi agiye kwinjiramo imbere, kandi ayo majwi ni amajwi y'iki? Ni amajwi y'abagore." Kubera yuko tumenyereye yuko, sibyo, urufunguzo rwa sol rukoreshwa n'amajwi y'abagore. Icyitonderwa, niyo hari itegeko ryaza rivuga yuko ibyo bintu bigiye kuririmbwa n'abagabo, turi kubyumva neza, ariko biba byanditswe. Biba byanditswe mu rufunguzo rwa sol. Nubwo biri buririmbwe n'abagabo, bategetse ko biri buririmbwe n'abagabo, biba byanditswe mu ki? Mu rufunguzo rwa sol. Ibyo bintu tubashe kubyumva neza, tubashe kubyumva neza. Tukaza turakora imyitozo hano. Yewe, uri kubona yuko hano tugiye dufitemo imyitozo, no hasi tukagenda tugiramo iki? Tugiramo imyitozo. So, so, do, do, re, re, mi. Muri basse tukagira so, so, do, do, re, do. Muri gihe hano dufite mi, hano bafite do, sibyo? Ya ma accords twagiye twiga ndetse tuzanasubiramo. So, so, do, do, re, re, do, do, so, do, so, do, la, si, do, do, so, do, so, so, mi, so, do. Uri kubyumva muri basse uburyo bavuga do, so, so, mi, so, do, mu gihe muri soprano bari kuvuga do, so, do, so, la, si, do, la, si, do. Iyi la iramutse ije igahura n'iyi so, bigiye kuvugira kimwe ku nanga, sibyo? Icyo gihe byaba ari iki? Byaba ari dissonance, aba ari note dissonance, ntabwo biba bivuga neza. Ariko kubera tuyivugaho duhita twimuka tugenda, iyi si n'iyi so bihita byumvikana neza, ukumva bikoze umuririmbo uryoshye, sibyo? La, si, do, mu gihe abantu baheze so, do, tugakomeza so, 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 la, so, mi. Muri basse bakaba bari so, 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 fa, mi, do, so, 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 fa, mi, do, so, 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 fa, mi, do, fa, mi. Wabyumvise neza? Hano bari guhita batubwira so, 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 la, so, mi, do, do, si, la, so, la, la. Turi tugejeje aho ngaho. Muri basse bakatubwira so, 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 fa, mi, do, mi, so, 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 fa, mi, do, fa, mi. Ye, tugakomeza so, mi, fa, so, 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 la, so, re, si, re, do. Turi kubyumva neza? Hano muri basse bakaza do, mi, do, mi, re, so, so, do, do. Uri kumva hano ahangaha, uri kumva yuko hano bari hejuru ya ki? Wari uzi yuko turi kuririmba mu ya basse, kandi basse iri hejuru ya ki? Iri hejuru ya soprano. Uri guhita ubibona koko hano bari kurira, sibyo? Noneho nuza iyi basse iri kuki? Iri kuri do, sibyo? So, la, do, do, la, si, do, ni nkaho bo bageze aha ngaha, sibyo? Ariko twebwe tukaba soprano, tukaba turi munsi yabo, sibyo? Birashoboka yuko rero basse nayo ishobora kujya he? Ishobora kujya hejuru ya soprano, ishobora kujya hejuru ya soprano bitewe n'uko umuhimbyi yabikoze, cyangwa se bigenwa n'icyo twita accord. Ako kantu mukumve neza, sibyo? Yewe, twongera tukaza hano muri basse: do, mi, re, so, so, do, do, mi, fa, so, so, do, do, mi, re, so, so, do, do, mi, fa, so, so, do, so, so, do. Ubundi izo ni zo accords za basse nyine ziba zigaragaza yuko noneho twinjiye mu muriri wa basse, ziba ziryoheye amatwi, sibyo? Tukongera tukaza hano rero sasa. Tukongera tukaza hano, tuhageze neza turabona yuko barahita batwereka agafunguzo ka quinze fa, sibyo? Ushobora, bari guhita batwereka agafunguzo ka quinze fa. Ushobora kwibaza ngo: "None se niyihe mpamvu bataje ngo bagashyire hano hasi?" Kubera yuko n'ubundi hano twaje twinjiramo ari abakobwa bagiye kugira gute? Ari abakobwa bagiye kwinjiramo, sibyo? Noneho hano batwereka agafunguzo ka sol, bari guteguza abakobwa, sibyo? Bari guteguza ba badamu. Uyu ati: "Bagore mwe, ijwi ry'abagabo mwitondere, rigiye kuza," sibyo? Hagiye kuza ijwi rishyashya rigiye kugira gute? Rigiye kongera kwinjiramo mu bindi bintu bishya bagiye kugira gute? Bagiye kuririmba, sibyo? Aribyo turi kubona ahangaha, aribyo turi kubona ahangaha hano imbere, sibyo? Nyamuneka rero, karamutse kaje hano, sibyo? Karamutse kaje hano, n'ubundi nta kintu twaba dukosoye, twaba turi kubwira abagabo, kandi abagabo bo bari basanzwe bazi ko aribo bari kuririmba n'ubundi hano, sibyo? Ariko babwiwe yuko hagiye kwinjiramo abagore, sibyo? Yewe, mu gihe rero kano kantu katajemo, hari andi magambo agenda akoreshwa, sibyo? Nko mu gihe hano abantu bose bagiye kwinjiramo, hari ijambo tuzaryiga mu minsi iri imbere, baryita tutti. Tutti, tutti ni ijambo umenya ari iry'Ikigereki ahari, sinzi, ni ijambo rikoreshwa mu muziki, sibyo? Twese tuziranyeho ku isi hose, iri jambo turigezeho, tutti, riba rivuga ngo twese, riravuga ngo twese. Tuzagenda tubyiga rero, nuko mba nje kubakopizaho, ariko ubundi ntabwo ari umwanya waryo, tuzagenda tubyiga mu gihe kiri imbere. Ahangaha rero baratubwira ngo: "Bagore mwe, abagabo bagiye kuza." Ariko noneho nubwo bagiye kuza hano, bagiye kuza bonyine. Mwibuke yuko hariya abagabo nibo bari barimo bavuga gusa, sibyo? Yaba ari abagore bari bari kuvuga, twari gushyiraho agafunguzo k'iki? Twari gushyiraho agafunguzo ka fa, sibyo? Tugateguza yuko noneho abagabo aribo bagiye kugira gute? Abagabo aribo bagiye kuza, sibyo? Ubwo hano byari guhita bisimburana, aka gafunguzo ntabwo kari kuba kakiri aka sol, kari guhita kaba bamera aho, kari kuba kakiri aka fa, kari guhita kaba aka sol, kandi nabwo ni kari kwandikwa hano, kari guhita kandikwa hano hasi, kubera ari abagabo bari kugira gute? Bari kuririmba. Ariko si ibyo, kubera ahangaha ni abadamu bari binjiyemo, niyo mpamvu twongeye tukababwira ngo hari abandi bagiye kugarukamo. Ibyo rero tujye tubimenya. Hano bakaza batubwira do, do. Uri kubibona, ni nka ya intervalle tumazeho iminsi ya munani: do, do, so, so, fa, re, si, mi, mi, la, fa, so, so, do. Urumva iyi ngiyi ni intervalle: do, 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 so, so. Wabyumvise neza? Do, do, so, so, fa, re, si, mi, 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 la, la, fa, so, so, do. Yewe, ibindi namwe muzagenda mugira gute? Ibindi namwe muzagenda mubyigisha. Ntekereza neza yuko ahantu tumaze kugera, tumaze kuba bakuru. Nyamuneka, uko byagenda kose, ubundi urufunguzo rwa fa ntabwo rwari ngombwa kugira gute? Ntabwo rwari ngombwa kurubigisha. Mugende nawe mukore kano ka intervalle, mugakore neza: do, do, so, so, fa, re, si, mi, mi, la, fa, so, so. Ibindi biragenda biza mure. Ndabashimiye rero, nizere ko twabanye neza ku isomo ry'uyu munsi ku rufunguzo rwa fa. Ubundi urufunguzo sinjya ndwigisha, mbahereza formule. Ubwo n'urufunguzo rwa do, nizere yuko muzarwigisha nimuhura narwo, aho muzahura muri za ndirimbo za mutagatifu izitiriwe Mutagatifu Geregoriye. Yewe, sindazibona, ariko nimuzibona ubwo mugomba kugira gute? Mugomba kuba bakuru, mukamenya uburyo mugomba kugira gute, uburyo mugomba kubisoma kandi mukabiryoshya, sibyo? Mukomeze rero mukore imyitozo cyane. Uko mukora imyitozo niko bizagenda biza. Cyane cyane bagabo mwe, ndabararikira yuko runo rufunguzo ni ingenzi cyane, kuko ahantu henshi muzajya hari igihe muzasanga hari abandi ba maître, sibyo? Kandi ntabwo wagenda ngo bahite baguha ijwi rya mbere batakwizeye. Oya, bahita baguhereza andi majwi, sibyo? Alto, ténor, cyangwa se na ki, cyangwa na basse. Birasaba rero kwiga iyi clé de fa cyane cyane ku bagabo, mukanamenya noneho n'imirangiro by'umwihariko byihariye. Ariko namwe abadamu mwayiga, mukajya mudufasha. Hari abagore baririmba basse kandi bikagenda neza, ndetse bakanayirusha n'abagabo, sibyo? Ndabashimiye cyane rero uburyo twabanye mu isomo ry'uyu munsi ku rufunguzo rwa fa. Imana ibarinde, turi kumwe naho utaha ku isomo rikurikiyeho, twiga ibijyanye n'ama croches. Ciao ciao, bye.